iyo tuvuga iby'iyobokamana tuvuga Yesu nk'umucunguzi wacu kandi koko nibyo ariko tuba dushaka yuko nabantu babaho ntibibeshye ku kintu runaka kandi kirimo kibagiraho ingaruka zikomeye urumva ushatse kuvuga bivuye mu mubiri noneho bigiye no kwafekta noneho ubuzima bwacu bigiye kugira ingaruka no ku mibereho yacu y'umwuka bamenye yuko iyi si cyane cyane twiringira yuko mu kuyibaho kwacu hari ibintu biri imbere bidutegurirwa kandi ibyo bintu bikaba bizaganisha no kurimbuka k'ubugingo bwacu umugambi w'Imana bagakiza kandi bikazanira umuntu none kibabaje umuntu akomeza kubibamo yibwira yuko ibyo bintu none ugasanga n'abantu bacu ba intellectuel abito ngo barize kuko bararozwe barashyizwemo gutekereza nkuko bari abantu bashaka bajya kuvuga bajya gutekereza ibyo basohoye ugasanga nibifasha wa mugambi mubi wa satani cyangwa se wa mugambi w'inyamaswa nabyise ibimenyetso ngo abantu babyumve neza ni ibimenyetso bikwiriye kubakangura sivuze ngo hari icyo babikorera ariko babimenya bakareka gukomeza kuba mu bujiji mu mugambi wa nanone wa Illuminati ujyanye n'intego 21 the 21 points of the Illuminati harimo kwica abantu benshi harimo n'icyo kikorwa cyo kuzana ikintu cyo bita social conflicts abantu bwa kuzana umwiryane abantu bakicana izo conflicts rero ni kimwe mu ngaruka za biriya tubona ubere ntabwo nageranya na n'uburayi ariko kandi nano ntabwo dusha Afrika none si irushiki nta kirusha ko dufite ubutaka dufite ibintu byose dushobora kuba twakoresha ariko ntabwo bashobora kudukundira kuko ubwo bukungu tubugira kuko nabariya bo kwabuzize bariya barwana ziranyeshyamba abitwa abantiseleka abantimbaraka bariya abantu ni imitwe ithabwe intwaro n'imyitozo na systeme ikorera mu ibanga wowe n'umuryango w'abaherwe b'abayahudi bitwa the family of the Rothschilds tuvuga World Bank cyangwa iyo tuzi bita nka BAD iyobowe n'umuryango umwe yes n'umuryango umwe kuko ibihugu byose bigomba kubaho bikesha amaramuko n'imibereho iyo bank kandi iyo bank niyo umuntu umwe ku giti cye n'ibikontorora Amerika rero ushobora no kudukontorora nicyo gihugu kimwe cyinjiye mu bucakara bwa kera ubwigenge bwacyo bukibaho kitwa ko kibonye ubwigenge ariko ntabwo kibonye cyagize force cyo ta force stability ni ukuvuga umutekano w'ikinyoma hari gahunda yo kwica abantu abantu bagomba kucyumva hari gahunda yo kwica abantu miliyari eshatu mu myaka 51 abo nibo nibura abake bashoboka kuko umugambi wabo ni ukugira ngo isi cyo bashaka ibintu bibiri kuba bafite uburyo bwo gutwara wa mutungo kuko umutungo ugomba kuba uw'abantu bake bakawukoresha mu nyungu kuba badafite umutungo no gukontorora abantu no kugira ngo bashyire kuri cya kindi bashaka ntabwo bagiye kugira ngo bahirike ubutegetsi bw'umuntu babonaga yuko ababangamiye urugero vutwaga sekuturi yabangamiye inyungu tsororabagibo rero bashakisha uburyo bamuhimbira ibibi bashoza intambara tare ngombwa iyo majyaruguru ishingiye ku bintu by'amoko n'amadini beza kurangira bamutesheje umutwe ariko bashaka gushyira ngo bashyireho ubutwara nimbona kanyona zavuga no kubyereka ibindi bya East African Community byacu ubona bigenda bityo biguru ntege ntumenye biva niyo bi rya bifite ikintu kitashobora kumenya ariko kuki tudashobora kuba twagira kuyo twashaka niba East African Community yagomba gushyiraho na federation ikagira leta imwe ninde takwishimira bene icyo kintu urumva abantu barimo barashaka amafaranga ariko at the expense of the future of the nation igihugu kirimo kirapfa abantu barasubira inyuma abantu baratakaza ubwenge urubyiruko rwakabaye rusimbura abasaza rukurikiza umuco w'abase na basekuru ku bintwari no kwabagabo kwabantu babigira yaba no bamenyaga ngo isi irarangiye ibyo bayitekerezamo ibyo bibwira ibyo bakora mu iki ntacyo bishobora kuba byabafasha buri abwami buzasimbura ubwami bw'inyamaswa buriho uyu munsi ibande bazabo babo ntabwo ari abantu barimo bakina bajenje azatujyana Meza ya kuteguri Nitukira yo Tuzahora turiri Zawa kumwe na Elia Zawa kumwe na Abraham Tuzahora turiri mba Ushiwe wami Amahoro y'Imana nshuti bakunzi ba Ayalon TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Turasuhuza umuntu wese udukurikiye Imana ibaha umugisha. Uyu munsi turagarutse rero mu kiganiro cyacu na Pastor Musisi. Mwagiye mu burebe ibiganiro byinshi ubushize twagiye dukorana na Pastor Musisi byagiye bifasha abantu benshi bagiye barushaho gusobanukirwa uburiganya bwa Satani bukorerwa muri iyi si bukorwa n'abantu bagiye batandukanye ndagira ngo bigenda byungura abantu benshi Musisi rero uyu munsi aragarutse nagiraga ngo tumwakire adusuhuze murakoze ndabasuhuje abakurikiye Ayalon TV Imana yo mwijuru ibahe umugisha shuhuje ubuyobozi bwa Ayalon TV kandi muriho no gusuhuza abantu bose bumva kandi bakavuga mu Kinyarwanda baherereye mu Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari
ndetse no kumigabane yose y'isi. Mwese ndabishimiye. Mboneho no gusuhuza rona bavandimwe bacu dusangiye ururimi bavuga indimi zishamikiye ku Kinyarwanda. Nkabene wacu barundi, abanyamurenge, abanyabwisha, abafumbira, abahororo, abahana bahangaza, mwese ndabasuhuje bifuriza amahoro kandi mbifuriza ubuhungiro yuko mwakwinjira buhungira Imana yadushiriyeho ari bwo Yesu Kristo. Imana rero ibaho umugisha kandi ibagirire neza. Murakoze. Murakoze cyane Pastor. Ubushize twari twagerageje kuganira ku biganiro bigiye bitandukanye, abantu benshi barabikunda. None muragarutse uyu munsi mutuzaniye iki Pastor? Ya murakoze, nagira ngo tuvuge ku ngaruka cyangwa se ibimenyetso cyane cyane twifashishije intego ya munani, ya za ntego munani z'ikinyagihumbi. Intego ya munani idusubiza mu bucakara, ariko twari dusanzwemo, ariko no tugiye kwinjiramo mu buryo bweruye muri wa mugambi wo gushyiraho leta imwe y'igitugu ku isi, kandi iyo leta ikazaba ari leta y'igikomunisti, ni ukuvuga ngo ishingiye ku kwambura abaturage umutungo ikawigarurira, noneho ahubwo ikoresha wa mutungo guhindura abantu abahakwa cyangwa abacakara b'iby'Imana yabahereye ubuntu. Ibyo rero nibyo shaka kugira ngo ukanya twinjiremo. Imana ibahe umugisha. Reka mbere yuko twinjira mu kiganiro mubanze musengere imitima yose iri bwumve iby'Imana ibanyuza. Murakoze. Imana ihoraho yo mu ijuru, wowe wadukunda, waturemye ukadushyira muri iyi si, wowe udufitiye umugambi nyawo, umugambi w'agakiza, umugambi ushingiye ku rukundo, umugambi wo kuturokora no kuturengera, habwa icyubahiro. Turagushimye cyane, turakwinginze kandi ngo kakanya kabe ak'igiciro cyinshi. Ibyo turi buganire, ibyo turi buvuge, abazabyumva bizabahwiturire kugushaka inzira yawe y'ubuhungiro wadushyiriyeho, ari we Yesu Kristo, rembo ry'intama. Nuko rero baranatwe muri ibi byose, kandi uha umugisha ibyo tuvuga, uha umugisha ibyo dukora, ibitekerezo byacu aba ari we ubyungura, aba ari we utwereka, kandi aba ari we utwigisha uko dukwiriye kuvuga n'uko dukwiriye gusobanura. Kandi ushimwe yuko wemeye kubiduhera ubuntu n'imbabazi zawe, tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Neka nkomeze noneho tuganira kubyerekeye amagambo ijambo ry'Imana ritwereka amagambo dusanga mu byahishuwe igice cyaho cya 17. Hari amagambo avuga ngo ya mahembe 10 wabonye niyo bami 10 batarima, ariko bahabwa gutegekera hamwe na ya nyamaswa nk'abami kumara isaha imwe. Abo bahuje inama bahaye nyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo, bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari we mutware utwara abatware n'umwami w'abami. Kandi abari hamwe nawe bahamagawe kandi batoranyijwe hamwe nawe kandi banakiranutse, nabo bazayinesha. Amina. Bakundwa rero, umunsi turaganira ku byerekeye wa mugambi tujya tubabwira, umugambi ugamije gushyiraho leta imwe ku isi, leta y'inyagitugu, leta ikomeye izahindura abantu abacakara, kandi iyo leta izabiteguriza kuza k'umutware ukomeye Antikristo, kugira ngo azicare ku ntebe ku mugaragaro, ari nawe witwa umwami wa munani, ariko akaba ari umwe muri ba bandi barindwi bazwi. Ubu ngubu akazaba aje kugira ngo ategekere igihe gito. Bibiliya ivuga yuko ngo azaba ategetse kumara isaha imwe, ategekane n'inyamaswa. Uwo rero ariho, kandi azategekana n'inyamaswa igihe gito, icyo gihe azakimara atoteza abantu
ariko urugamba nibwo ruzaba rushushye rwo kumukuraho ruzamara igihe cy'imyaka 7 ingoma ye nikwiteganyije kuzabaho kandi kazakurwaho ku mugaragaro hakimikwa ubwami nyabwo ubwami bwa Yesu Kristo umwami ya ubu rero mu bifatika dufite intego 8 z'ikinyagihumbi zarangiye cyangwa ntabwo zarangiye ahubwo zaravuguruwe mu mwaka w'2015 nagira ngo gusa ubu tuvuge ku byerekeye ingingo ya 8 cyangwa intego ya 8 isaba cyangwa ibwiriza kuri ano mahembe twumvise 10 yuko rimwe muri yo buri rimwe muri ayo mahembe 10 tugomba kugira ibihugu byinshi biri hakwaho mu rwego kugira ngo ibyo bihugu bibeho bitere imbere mu bukungu ibyo iyo mikorere rero mishya ariko nubundi yahozeho ariko yashaka kugira ngo ihabwe umugisha noneho abantu basubire ku mugaragaro gutwarwa na bya bihugu noneho ku mugaragaro bise nkaho bikoroneje ba bantu bibaho umurongo kubaho noneho kandi ariko ari muri bwa buryo bwo kugira ngo bya bihugu byinshi bitakaza ubwigenge noneho ku mugaragaro n'ubushobozi bwo kubaho ibyo rero bishobora kuba byatuma dusubira mu bucakara uyu munsi turashaka kugira ngo tuvuge ku bimenyetso byayemwe muri ibyo bihugu igihugu cy'u Fransa ni kimwe muri ibyo bihugu byitwa amahembe 10 ategeka isi turagira ngo turebe bimwe mu bimenyetso bigaragariye amaso ya bose bigenda biba cyane cyane hano muri Afurika ibihugu byinshi bigenda bitakaza ubwigenge cyangwa se bigashorwa mu mvururu ariko abantu bamenye ibyo ari byo bakibwira yuko ari ibisanzwe dushobora gutangirana n'igihugu cyitwa Burkina Faso mu myaka ya za 1980 cyatakaje umuyobozi ukomeye witwaga Thomas Sankara abantu benshi bakagira ngo ni ibintu byoroheje ariko byari ibintu byabaye abantu ntiba cyane cyane twebwe nk'abanyafurika n'abandi bantu batuye isi ntibashobora kugira ngo babikangukire barebe uko bimeze uriya mugabo aza yaje ari umuntu ufite umutima udasanzwe kuko kubona umuyobozi muri iki gihe ndetse no mu gihe cya kera ntabwo byabaga ari ibintu byoroshye byabaga ari nka kado Imana ibihaye abantu ayoboye rero igihugu yarakizaniye imigambi mishya ashyigikiwe na rubanda kugira ngo bipakurure ubukoloni bw'ubucakara barimo ko hari ubukoloni bwa politike ariho n'ubukoloni bw'ubukungu ari nabwo bukomeye cyane uwo mugabo rero yaje kugirwa nabi ndetse arahemukirwa yicwa n'uwo bari basangiye akabisi n'agahiye nk'uko babivuga ariko ni bake bazi yuko biriya bintu byabaye kuri Sankara ntabwo byakozwe mu by'ukuri n'uwo babona witwa Blaise Compaoré ahubwo byakozwe na ya system itegeka isi inyuze muri yama muri imwe muri yama hembe 10 igihugu cy'u Fransa cica Sankara ariko ikibabaje nuko icyo gihugu ubu cyitwa inshuti ya Afrika kandi kikaba cyitwa n'inshuti yabo ngabo cyahemukiye ibyo biterwa n'iki nuko abantu bacu mu byo biga mu byo bazi mu byo bigishwa bararugwa ntabwo bigishwa ukuri kujyanye n'ibibazo bafite ari byo twita social truths nkaba rero nibaza bene icyo kintu ni ikintu kibabaje kuba kibaho kandi cyakomeza kikakirwa kandi abantu bakimenye ese ndagira abantu bakimenye bakora iki ndagira abantu bakimenye bamenye ukuri kuko ukuri ubwako iyo ukumenye kuguhindura umunyamahoro you become free kurakubatura iyo kumaze kukubatura rero bituma ushaka ubundi buryo cyo wakora twe dutanga inzira imwe y'abantu bose bari ku isi yuko ubuhungiro ari Yesu Kristo icya kabiri dushaka kwerekana yuko
ntabwo ibyo nka kiraje gikorwa cyakozwe muri kiraje gihugu ntabwo kiraje gikorwa cyakozwe hagamijwe ikindi ntabwo bigomba kugarukira hariya nkuko tubibona ahubwo babe bifite ikindi gikomeye bitwerekezamo tutazashobora kwikura kandi kibabaje pastor utararenga aho ngaho ari kibazo ngize kano kanya ese gupfa kwa kuriya mu president Sankara byaba bihuriye he byaba bihuriye he na religion cyangwa no n'uburiganya bwa satani byaba bihuriye he na Illuminati yes twebwe tureba iyo tuvuga ku byerekeye gushyiraho leta imwe ku isi tuvuga ibintu bizashyikira abantu ku buryo bufatika ni ikintu kizabaho kandi kiriho ariko mwibanga kigomba gushyikira abantu kandi icyo kintu mu byukuri kikaba gifite impact cyangwa kikaba gifite ingaruka zikomeye cyane ku mibereho y'abantu noneho kandi icyo kintu kikaba cyatuma n'abantu benshi batakaza n'ubuzima bwabo ndetse bikaba n'intandaro y'abantu kutagira amahoro ku isi kuko iyo tuvuga iby'iyobokamana tuvuga Yesu nk'umucunguzi wacu kandi koko nibyo ariko tuba dushaka yuko n'abantu babaho ntibibeshye ku kintu runaka kandi kirimo kibagiraho ingaruka zikomeye ahubwo bakamenya icyo ari cyo kandi bakamenya n'icyo kigamije niba kigamije gushyiraho leta imwe kandi leta iteguriza kuza kwa antikristo urumva icyo bashatse kuvuga bivuye mu mubiri noneho bigiye no kwafekta noneho ubuzima bwacu bigiye kugira ingaruka no ku mibereho yacu y'umwuka abo rero abantu bagomba kubimenya bamenye yuko iyi si cyane cyane twiringira yuko mu kuyibaho kwacu hari ibintu biri imbere bidutegurirwa kandi ibyo bintu bikaba bizaganisha no kurimbuka k'ubugingo bwacu ariko ntitubifate nk'ibintu bisanzwe ahubwo bitwigishe kwitegura twebwe ubwacu kuko niba ahuri ureba tuvuge naba inkinyubako turimo ukumva itangiye gukaka icyiza ntabwo ari uko wiyorosa ahubwo ni ukuyisohokamo yes ubwo rero nicyo nakubwira kugira ngo tumenye iyi si turiho nk'umubumbe imeze ite ibiriho bimeze bite kuko bibiliya nabi bivuga ngo izo nyama iyo nyamaswa izategeka isi y'amahembe cumi ni ubwami bugaragara bufatika ntabwo ari ibintu byo mu mwuka akantu urakumva ni ukuvuga ngo turavuga inyamaswa ni ubuhanuzi ariko si iyo nyamaswa ni ikintu giteye gite ese bizaba mu mwuka twarapfuye oya ni ibintu byabayeho biriho ku isi kandi impamvu bibiri bizana ni uko byo birwanya umugambi w'imana bagakiza kandi bikazanira umuntu kubabara none ikibabaje umuntu agakomeza kubibamo yibwira yuko ibyo bintu ariyo terambere ariko bigomba gukomeza kuba noneho ugasanga n'abantu bacu ba intelektuweli ariko ngo barize kuko baba bararozwe barashyizwemo gutekereza nk'uko bari abantu bashaka bajya kuvuga bajya gutekereza ibyo basohoye ugasanga ntibifasha wa mugambi mubi aho wa satani cyangwa se wa mugambi w'inyamaswa wo kubarindagiza aho kugira ngo barebe ukuri kujyanye n'ibyo bakorerwa noneho bikangurira imitima yabo kugira ngo bashake uburyo bahunga icyo cyago cyangwa uburyo bakirwanya bibiri iravuze ngo abahamagawe bakiranutse kandi bizeye nabo iyo nyamaswa bazayirwanya kandi bazayinisha kandi n'umwana w'intama bafatanyije na Kristo Yesu nibo bazanisha iyo nyamaswa aho kantu urakumva naho ubundi abantu benshi bazarimbukira mu kintu kimeze gitya yes ubwo nari maze kuvuga ku byerekeye wenda ibyo bya Sankara nashaka no gutanga n'ikindi gitekerezo kibyabiri biriho bibera mu gihugu cya Central African Republic reba iki gihugu gifite abantu miliyoni enye gifite u Rwanda inshuro zirindwi ugasanga icyo gihugu ziranarenga icyo rero sinzi ishobora kuba zigera muri kuko kirakuba Uganda inshuro enye kirakuba Uganda inshuro enye kandi Uganda iruta u Rwanda ino gikuba Uganda inshuro eshatu kandi Uganda iruta u Rwanda inshuro umunani urumva kino ni nk'inshuro nka mirongo itatu ntacyo kibuze gifite iki ariko abantu bakaba barahungiye barirukanka babuze aho bicara cyakabaye kibatunga bakabaho mu buryo bukomeye kandi bugwe neza ariko reba ukuntu cyagize mu bitwaga Bozize yavuga nk'uko yari yagize umugambi wo gushaka gufatanya na Gaddafi mu rwego rwo
bwo kugira ngo yipakurure ububata no guhakizwa kuba France Gaddafi nawe nibyo bimwe nabyo nibyo yasize ntabwo ndu umunyapolitika wose cyangwa kujya muri ako ndabereka uko inyamaswa ikora cyane cyane kugira ngo ibyakaba bifasha umuntu ko buryo umuntu kubaho neza n'amahoro nabyo ni ngombwa akarya akambara akabaho agatuza so rero bijya nibiganisha kuvuga ngo ahantu hose hagaragaye igitekerezo cyatuma abantu bakanguka cyangwa bagashaka kuba bakwigira kigomba kurwanywa aha ngaha nabyitsi bimenyetso nyiraga abantu babyumve neza ni ibimenyetso bikwiriye kubakangura sivuze ngo hari icyo babikorera ariko babimenya bakareka gukomeza kuba mu bujiji cyangwa no gukeka ibindi cyangwa no kwibaza ibindi ugasanga umuntu ajya kuvagatanga comments ibera muri Central African Republic ese buriya bizarangira ese buri ko abohereza y'ingabo ibihugu byohereza y'ingabo ese buriya amahoro ishyereza azabaho igisubizo ni oya kuko ntabwo umugambi ari amahoro umugambi ni ugukomeza kuko mu mugambi wa nanone wa Illuminati ujyanye n'intego 21 the 21 points of the Illuminati harimo kwica abantu benshi so kwica abantu benshi harimo n'icyo kikorwa cyo kuzana ikintu cyo bita social conflicts abantu bwa kuza n'umwiryane abantu bakicana izo conflicts rero ni kimwe mu ngaruka za biriya tubona abantu babirebere kure mu buryo bwo gushyiraho ya leta imwe igiye gutegeka isi ibihugu birabanza bigatakaza ubwigenge no kubaho kwabyo kandi ibihugu babona bishobora kuba byabaho bitagombye gusabiriza burya biri muri Afrika muri Afrika twe dufite ubukungu nyabwo abantu bafite ubutaka bashobora kwihingira bakabaho je nicyo njye abantu bazi ngo ubukungu ni ukubaho lavishire kubaho ufite urya neza utwara amamodoka ugira ute oya biriya ntabwo ari ubukungu ni ibinyoma kandi ukabaho bakabikwereka ukarwanira kubibamo muri kwakorera kubibamo bigagusaba gukora cyane no gufata inguzanyo nkuko biba mu Burayi noneho ukazarangiza mu by'ukuri njyembo n'abazungu babaho cyangwa abantu b'abanyaburayi n'abandi babaho mu buzima bubi umuntu ukabaho ukazarinda upfa utiyubakiye yawe zugujye hari umuntu arambwira ati kubona umuntu uyubakizuye akagira ikibanza parisera kiyubakirizwa ntabwo ari ibintu bisanzwe umuntu aba muri apartments agomba kukubarira ibyumba bitatu ahuba iyo nzu ukayishyurira ukazavaho gapfa umuntu utanayirangije cyangwa se wanayirangije ukabura ashaje akaba rwo butunzi ufite mu isi ufite apartment y'ibyumba bitatu Yesi pasta ubu wavuga ko Afrika ariyo ifite ubukungu kurusha Amerika no Amerika wenda ntabwo wayikomperinga na njye ndavuga Uburayi ariko na Amerika of course yo Amerika ni igihugu kinini ifite uko giteye gifite n'ubwo butaka kirabufite kiranihagije mu biribwa bo Amerika nta wenda ntabwo nagereranya na n'Uburayi ariko kandi nano nta kirusha Afrika none si irusha iki nta kirusha ko dufite ubutaka dufite ibintu byose dushobora kuba twakoresha ariko ntabwo bashobora kudukundira yuko ubwo bukungu tubugira so noneho rero icyo nashaka kuvuga ni uko abantu bakomeza kurwana baryana biri muri wa mugambi ntabwo abantu bashobora gutekereza ngo hari igihe muri Central African Republic hazaba amahoro kuko n'abariya bo kwa Buzize bariya barwana ziranyeshyamba abatwa bantisereka bantimbaraka abasereka bantimbaraka bariya abantu ni imitwe ithabwe intwaro n'imyitozo na sisteme ikorera mu ibanga yes niyo mpamvu rero ntambara yabo idashira ukumva igihugu ukiyobora arayobora ngo kimwe cya kane ahandi hasigaye muri iryo shyamba ntahagenzura ni ukuvuga nawe abafite abandi bamuyoboye we ntacyayoboye muri make ntacyayoboye ari hariya gusa nk'ikintu cyo kureba ariko wa mugambi wo kugira ngo abantu bapfe abantu babure pfune ishingiro ryo gupfa kw'abantu biri mu nyungu biri muri programme kwica abantu benshi bashoboka kandi ubwabo bicana wowe ukabaha intwaro mu ibanga mu bwiru noneho barangiza abo bantu bagashira ariko utazi mu by'ukuri ikibamara noneho warangiza
uko babikora uko muri cya gihugu uko twavuze ari igihugu kibacyo ari igihugu kigari ugasanga nta mihanda ugasanga iterambere ntaryo ugasanga ubukungu burazahaye ugasanga abantu babaye abakene ariko ubu bukene ni ubukene buri imposite ntabwo ari abakene n'abakire bashobora kuba babaho bafite ubutaka bahinga bakarya bakorora bakagira ibatunze bituma babaho bakagubwa neza kuko icyo umuntu atunze si ibintu byinshi afite ahubwo ni amahoro yafite mu mutima ashobora kwibeshaho ashobora gukaraba ashobora kwambara ashobora kuryama agasinzira niko kubaho k'umuntu yes naho ibintu byo kuvuga ngo afite amamodoka ngo arareba za televiziyo ngo arareba ibyo no none se bimwongeraho iki si byo ko gusaba bimwica mu bwenge ariko umuntu kubaho basikare ni ukuba afite amahoro so nkaba rero ntekereza nti icyo gihugu iyo urebye ukuntu uko kimeze naho kigana kandi ubwo ni ingero ariko ugiyevugana buri gihugu cyayo uhere no ku Rwanda n'ahandi hose wagenda usangamo iyo mikorere ariko igenda ikorwa mu buryo butandukanye nuko wowe ubitekereza ushobora kuvuga nka ubwo ndakavugiye gato mbere ko njya ku bindi bihugu bya Afurika kavugiye ku gihugu wenda cyitwa Amerika n'urugero so nka Amerika bo bavugaga imeze neza amafaranga numvise yuko intambara yarwanye n'abatalibani yatakaje yaguye mu mwenda wa trillion ebyiri so what is a trillion trillion amafaranga menshi cyane nuko ari za billion igihumbi noneho kugira ngo rero ufite uwo mwenda ungana utyo yarapfushije abantu 40,000 abandi bakamugara birenga 90,000 Afghanistan nayo igapfusha abantu 66,000 none yo gusaba ugasanga amafaranga nanone kandi w'Amerika izi y'amafaranga uwo mwenda ifite ni umwenda yahawe igomba kwishyura isizemo n'inyungu urumva nabo n'abacakara ku rundi ruhande nese ndibaza ni Amerika ko tuzi kariyo ifite amafaranga kariyo muri finance iyoboye isi ni ihe company ni kiye ni ihe banke iguriza Amerika No hari abantu bagomba kumenya uko isi iteye ubundi Amerika y'amafaranga y'amadolari ntabwo ari ayayo ni amafaranga igurizwa nicyo bita Federal Reserve Systems iyo Federal Reserve Systems ni private company iyoboye nande iyo iyoboye n'umuryango w'abaherwe b'abayahudi bitwa The Family of the Rothschilds yes aba Rothschild rero nibo bayobora ayo mafaranga nibo bayobora banki mondial cyangwa World Bank cyangwa banki y'isi yose ni ukuvuga World Bank cyangwa iyo tuzi bita nka BAD iyobowe n'umuryango umwe yes n'umuryango umwe nibo bayobora the banking system kandi ugasanga n'ano mabanki yacu nka twita amabanki ya Central Banks ni ukuvuga amabanki nka BNR mbese amabanki ya makuru banki nkuru mu gihugu za buri gihugu ziyoborwa nanone n'iyo banki nkuru y'isi ntagushobora kubaho ku bwazo kuko ibihugu byose bigomba kubaho bikesha amaramuko n'imibereho iyo banki kandi iyo banki niyo umuntu umwe ku giti cye niba ikontorora Amerika rero ishobora no kudukontorora ariko kuko nakubwiye ko Amerika nimwe mu bihugu by'amahembe icumi ategeka isi ariko ikategeka nicyo bita mu cyongereza minions minion ni slave ni umucakara ni ukuvuga nubwo uri umwami ariko ufite shobuja uri umutware ariko utwarira undi wari uri gutwarira niba afite undi umutwarira niko sisiteme y'isi ikora Amerika ni igihugu kigaragara as an entity ariko kiyoborwa n'abantu bake b'abanyamafaranga ariko nabo ntabwo bakora ku bwabo hejuru yabo bakorera impamvu batagaragara bari abayobora bakorera imiryango y'ibanga none imiryango y'ibanga ariko iyoborwa n'abantu batagaragara bambaye umubiri twita abadayimoni mu cyongereza babita ngo ni non-physical entities abo ngabo barahari kandi abo nibo bayobora nibo bayoborwa cyangwa nibo bakorera munsi y'ubutware bwa Satani ubwe akaba ari utegeka isi hanyuma rero tukavuga ngo none ubwo bimeze bityo twakora iki ubwo nta kantu ko nkwaye kuri Amerika ubwayo nk'igihugu ubwo naba Amerika nemeze kuriya nubwo ikora ibyo byikora ariko nayo ni umugaragu ariko ubwo ari umugaragu
numugaragu w'umwami uri hejuru ye noneho agakora ibyo akora bindi byose agahabwa ubutware n'ubushobozi bwo kugirira abagirira nabi cyangwa bahemukira ariko mu byukuri afite undi akorera kuko bibiliya iratweretse ngo abo bami cumi bazategeka ariko mu byukuri bazabategeka bategekana n'inyamaswa kumara isaha imwe bazaba bafite uwo bakora bazafite ibyo bakora n'ibyo bashinzwe kandi bazafite gahunda bazafite niyo kurwanya umwana w'intama nyamara uwo barwanya niwe mwami nyawe w'abami kaba n'umutwara utwara abatwaye noneho baraburwanya kuko ntibazi ibyo bakora ntabwo bazi yuko ari umushinga satani abahenda ubwenge igihe kizagera bakarimbukana nawe nk'uko tubibona mu byahishuwe igice ndibwo ari cya 19 hanyuma dusubiye hahandi muri bya bihugu nagishatse kubereka ibimenyetso bigenda bibaho tuvuye muri Central African Republic tujya mu gihugu nka Ivory Coast cyangwa Cote d'Ivoire ni igihugu ubundi cyakije mu bucakara ku ngoma yitwaga Félix Houphouët-Boigny kuko yatangiranye ubwigenge nicyo gihugu kimwe cyinjiye mu bucakara bwa kera ubwigenge bwacyo bukibaho gikomeza kuba kitwaye ko kibonye ubwigenge ariko ntabwo kibonye cyagize force cyo bita force stability ni ukuvuga umutekano w'ikinyoma kuko cyari nta nicyo kimwe mu bihugu bitigeze bikorwa za kudeta mu itangira ry'ibihe ry'ubwigenge bwacyo kubera iki kubera ko nta mpamvu ubundi kudeta zakorwaga kugira ngo bahirike ubutegetsi bw'umuntu babonaga yuko ababangamiye urugero vutwaga sekuturi yabangamiye inyungu z'agatsiko kayobora isi atangaza ubwigenge kandi ashyigikiwe na rubanda mu gihugu cyitwa Gine ariko baramufashe buhoro kugeza igihe yasaziye noneho kuko bari banyirango ntibabonye uburyo ariko baramukandamije mu bukungu igihugu bagisubiza inyuma cyane bacyambura ibyo bari bafite ku bukungu n'ubundi bwari bushingiye kuri bo na tekinoloji n'iki byose kuko baragiye n'insinga z'amashanyarazi barazitwara n'insinga za telefone n'ibiki byose kuko igihugu cyashatse kubona ubwigenge ariko wenda Gine ndaza kwisubiraho ariko abanze ndebe Ivory Coast Ivory Coast iyo kiragera Houphouët-Boigny abaho twavuyeho yarashaje ashaje rero haje gukurikiraho abitwa bakonani Bidiye haza kubona n'imyivumba gatanyo uwitwa Garora Bagbo asa nkaho ari bitekerezo byo gukunda igihugu cye atishimiye buri abukolonize kandi biza guhuza n'uko rubanda rugende rukanguka rumenya yuko abafaransa nabo ngabo bampatse ibihugu bakomeye bakorera umwanzi yuko ari babi koko uko kurere yo kugiye kumenyekana umuntu yagushyize ahagaragara baramwanga byabaye intandaro yo kugira ngo uwo mugabo mu matora aratsinda atsinze rero baravuga ati uyu muntu twamukizwa n'iki batangira rero ngo hariho uwitwaga generali Robert Gay yari amaze kuvaho ko yafashe ubutegetsi by'agateganyo ntiyarazi ibyo akoranya abantu bari bamushyizeho bagiye gushyiraho amatora babigerageje arabatsinda babiri bamba Laurent Gbagbo so Laurent Gbagbo rero bashakisha uburyo bamuhimbira ibibi bashoza intambara itari ngombwa iyo mu majyaruguru ishingiye ku bintu by'amoko n'amadini beza kurangira bamutesheje umutwe ariko bashaka gushyira ngo bashyireho uwitwa uriya Lansana Ouattara ufite kuko baguha n'umugore w'umukobwa w'iwabo bakaba bagutwaye ubwonko ukaba ufite ubwigenge noneho kuba uwo bashakaga niwe baje kwimika hanyuma nyuma y'intambara ndende n'akaga gakomeye rero bamaze kumushyiraho bamaze gutesha ubutwe intambara bagihugu bakizanyemo intambara n'umwiryane byabaye ngombwa yuko n'uriya mugabo bamuhimbira ibyaha
bajya kumufunga ari naho gasuzuguro gahari kuko barashaka no gushyiraho ubucamanza bumwe noneho bamuhimbira ibya babonye yuko yaragiye nabura bamutesheje gusigiye arangije aratsinda ubuze umwose bamuhindishije akaborose noneho baramubwira ngo nagereretse ku buryo barebye nticyo banamukora ko afite popular support afite iwabo abantu bamukunze bagomba kwasubira no mu gihugu cye ariko ikintu bashobora atazashobora kuba yakongera kuko nuko yafata ubutegetsi kuba perezida icyo bashaka ubu bamaze kugeraho bapanga panga utuntu nka turiye ubwo rero ni ukuvuga ngo uwo bashaka najye akorere inyungu za yes ntabwo bashaka ikintu cyo bita pro people government cyangwa leta ishobora kuba yakora ibyo abantu bashaka nimbona kanyo nazavuga no kubyereka ibindi bya East African Community byacu ubona bibi bigenda bitse biguru ntege ntumenye biva niyo bijye bira bifite ikintu kitashobora kumenya cyo yes ariko kuki tutashobora kuba twagira kuyo twashaka niba East African Community yagomba gushyiraho na federation ikagira leta imwe ninde takwishimira bende cyo kintu yes ariko se kiri mu nyungu za bende abaturage ba East Africa ubose naba kiri mu nyungu zabo ni ya hejuru kari agatsiko gatukayobora isi karuguka igisubizo ni oya ntabwo rero bashobora kubyemera so byuka ne kubitindaho ibyo kama ngo nivugira ibyo ngibyo so ubwo rero urumva ibyo byabaye muri Ivory Coast birakwereka hisigana ibi byabereye muri Gine rero ira Gine yari yarabanje kugira amahirwe y'ubwigenge yorwa n'umuntu wari ufite shaka muri bari abayobozi ba mbere barwanye ubwigenge wose kuture yari arimo neba rero ukuntu byaje aho bigeze ubu uyu mugabo wari uriho ikintu cya mbere bagiye kukwanga bakwangisha abaturage binyuze mu kutuma ibintu by'ubukungu byawe bipfa nubwo ufite gahunda nziza imizi abaturage barakwanga noneho uyu muntu yari yazanye ni n'ubwoko bumwe bose bakomoka ahantu hamwe mu majyaruguru mu mujyi witwa Kankan noneho rero uyu yamuzanye kukwaza n'umwana we wanyu irangwa kurinda umutekano ariko nawe ubujiji bwe ntamenya haturutse ndetse umuntu wakoreraga mu bita French Legions ni Legions ni ingabo z'abafaransa ngo zirwana kuko buriya imperialism ni kukora biriya bihugu amahembe icumi bariya bami icumi bategeka isi bagira n'ingabo z'iwabo bakajya n'iziba hanze basanga ni Foreign Legions kandi wowe ntiwabigira bakubaza ngo kuki ufite ngo wowe urashaka ku utesha ahantu umutekano kereka we nabiturutse kuri bariho baguhamagaye wagiye kubakorera ariho bagutekereje ariko ntiwagira ibintu nk'ibyo ngibyo mugira ibyo ta Foreign Legions nk'abongereza bafite ibyo bita ngo ni ibyo bita ngo ni ngo ni gukaro regiments abantu baraho bafite ibisirikare kirimo abahinde kirimo iki ngo ni igisirikare kikaba hanze cyangwa nk'abari b'abanyamerika n'iki byose ugasanga bafite za neve amato y'intambara mu mazi magari ugasanga naya iyo international waters international space iyo yose ni ibyabo wowe ntacyo washyiramo ugasanga ahubwo amato yabashyamiranye yo ngo abashinwa ngo mu nyanja y'ubushinwa ngo abanyamerika abanyamerika kuki bajya mu nyanja y'ubushinwa barakiye gukora iki iwabo no nibyo ntabwo tushobora kubyumva neza ngo turi ku mubumbe ukuru bwo ntabwo barawufashe noneho ahubwo usanga turabisingiza tukumva yuko ari byo byiza hagira akantu kaje tukabare tujya kuregera tumeze nk'ijajwa tumeze nk'ijajwa ibyo ni nacyo impamvu abantu bakwiriye gukanguka bakavamo bindi byo bintu so navuga rero kuri uriya mugabo bise ngo ni Mamadi nuza uyu nguyu yafashe ubutegetsi izina rye ryanjye bagiye ariko n'umusirikare bafashe ni Mamadi uwo nguwo umusirikare yamaze gufata igihugu ariko yaje uriya perezida yari yamwifashishije nk'umuntu wo kumufasha ariko yakoraga nk'uko nari mbivuze yakoraga muri ziriya za Foreign Legions mu gisirikare cy'u Faransa cyo gikorera mu bihugu byo hanze noneho rero ubwo bamutumaho baramuzana ubwo ntumbaze uko yabipanze no kugira ngo bamure kureba bazana uwo muntu afite ipeti rya lieutenant colonel aza kuyobora igisirikare kirinda perezida arangiza amufashe ibi ngibi binyibutsa ibyabaye kuri Sankara Thomas Sankara nini kuri byamugendekeye yes byamugendekeye muri buriya buryo nawe yari kumwe na Brasio Campagne byaje kurangira amufashe amuhiritse muri buriya buryo
kandi yari ifitiye magara bare ntibashora ko ntabwo sho ntishote yawe magara bwite niyo bakoresha none uyu musaza agiye kubona bonahiritswe n'umuntu nkuri none sura yabwiritse ngo kuri n'umuntu ishuti kuvuga bo gahunda yabo no guteza conflict mu muri population yes nokuvuga ngo abantu bishimye bajya mwajya no kumihana n'ubyo kinyobera abantu barishimye abantu barabyinnye ngo bari muri opposition uwitwa Diaro uwari muri opposition yishimiye uyu nguyu ibyo yakoze kuko uri kuko yageze ate wowe niba katufate nk'urugero niba uri muri opposition ariko hari inyungu z'igihugu ugomba kureba ubwo ndavuga nka bene wacu bishyira mu n'abanyapolitiki hari ikintu cy'ugomba kureba cyitwa national interests izo nyungu z'igihugu ziri hejuru y'inyungu zawe cyangwa z'ishyaka ryawe utabwa z'umurongo kuko nawe nubwo wajyaho still ntacyo uzakora kuko uri umucakara w'abandi n'ubundi babandi ibyo bazagutekereza gukora n'ibyo uzakora nta n'igishya uzaza so rero bikaza kurangira igihugu kigarutse muri ka kavuyo ubu babyinnye bamwakiriye ngo ariko saratangirira he arije gukora iki se cyo giye kuzana gishase ni iki asazaje naba nagifite azagikora mu buhe buryo ari no kimwe ukimwemereye se ushyiraho ngo leta y'ubumwe ejo ngakongera gashyira amatora bikongera bikagozama nko birabera muri Mali none ugasanga abantu uragenda bamera kuriye ariko ntibamenye umugambi nyawo uri inyuma y'ibintu kabiriye solo nkashaka kwereka yuko ibya nibyo bimwe mu bimenyetso bigenda biza bisatira isi yose ariko birimo birakorwa cyane cyane ahantu babona hakiri hashobora kuba habagora ahantu bagifite ubumwe bagifite n'uburyo bwo kubaho bakabaza bo ngo bakabigarurira cyane cyane kuko icyo bashaka gikomeye cyane wambaza ngo ni iki icyo bashaka ibintu bibiri kuba bafite uburyo bwo gutwara wa mutungo kuko umutungo ugomba kuba w'abantu bake bakawukoresha mu nyungu kuba badafite umutungo no gukontorora abantu no kubagira ngo bashyire kuri cya kindi bashaka ntabwo bakigeraho so uwo mutungo rero bagomba kuwigarurira icya kabiri bafite hari gahunda yo kwica abantu abantu bagomba kucyumva hari gahunda yo kwica abantu miliyari eshatu mu myaka 50 iri imbere yes nibura bakaba barapfuye abo nibo nibura abake bashoboka kuko umugambi wabo ni ukugira ngo isi mu mwanya wo kubitura miliyari 8 arizo dusatira ubu ngubu yasigara ituyeho n'abantu miliyari imwe hagati ya miliyari imwe ariko byakunda hagasigara nka miliyoni 500 urumva kuki se ibyo bibaho kwica no kurimbura biri mu nshingano za satani nta jambo yesu yavuze ritari twe rushatse kuvuga yashatse kwerekana ko abantu yesu yaje kugira ngo zihabwe ubugingo kandi ubugingo bwuzuye noneho uwo satani cyamuzanye kwari ukugira ngo abantu kwiba kwica no kurimbura amagambo yesu rero yavuze ntabwo hari yabishya ibyo ashaka kuvuga n'ibyo tubona ubu ngubu biriho kandi tubiha agaciro tubimenye kandi tumenye n'uko tugomba kwifata mu isi twe kureba ibintu nk'ibisanzwe nabonye muri Tanzania amagufuri amaze gupfa abantu barishima bamwe abo muri opposition ubu ngubu batangira ibyo imyigaragambyo n'ibindi bararwana ngo ubutegetsi babikure kuri iki cyaba cy'abapinduzi ngo babihereze cyadema so what umupolisi iki hari ikintu witegereza neza ukumirwa ngo tuzarwanya ruswa namwe ubwanyu muri ruswa mwarwanya mutese ruswa you can't none ukareba bari bageze nubwo bari muri opposition none bageze amahirwe babonye umuntu ukunda igihugu wenda rava mu ishyaka mu buryo batifuza aho kugira ngo bamushyigikire cyangwa banamukunde banamwishimire ahubwo bafite gahunda yo kugira gute yo kumurwanya which is very necessary and very called for kuko niyo navuga bagomba kugira inyungu zo gukunda igihugu niba ari abantu bazima nuko jyewe mvuga ngo nari mfite ibintu ngomba gukora kuko ntabwo ari ubukeba ntabwo ari umugabo turwanya nabo turi abagore noneho niba mbonye umuntu ukora bya bindi ashakaga natuza nkanamushimira
ndetse byaba na ngombwa nimara kwifatanya nawe mu buryo bushoboka bwose ariko sinshatse gushwanyuza ibintu ngo kuko nshaka kugira ngo ngo nyobore kuyobora se kuri iki ibyo kuvuga ngo have mpage iyo politics ya have mpage ibyo bita change of guards have ho uhaje ariko se kuri iki sofa ibyo bakoze bitangaza nibiki jewe hari cyo kintangaza muri Afrika y'epfo hariho kankwe nk'urugero rwa Zimbabwe Zimbabwe yari ifite ekonomi nziza cyane abazungu hakiriho imikorere y'abagashaka buhake bari babibuye rutuga Ian Smith the economy of Rhodesia niko bayita yari imeze neza one of the best in Africa none ubu ngo bahuga abantu baruhunga igihugu bakagenda kimwe cy'abantu cy'abaturage ba Zimbabwe kiba muri Afrika y'epfo abandi barazere hirya no hino ku isi icya gihugu barwaniraga bashaka none barimo baragihunga nta muntu bageze ute ubirukanye ukibaza ibintu bibera mu isi ni ibintu bigoranye cyane hariho n'ibintu umuntu abareba bikamuyobera ariko ibindi kubyo katubye ibyo ni urugingiro nkuha zo kuvugira ho abantu benshi baba bashaka kuvuga ngo barazana ibi rimwe na rimwe ntarizo baba bari buzane kuko system iri hejuru itegeka isi itaguhaye uburyo bwo kubaho iyo yini ishobora kuvuga ngo bahutya bahutya ariko bagabije kugira ngo bagushore muri ya gahunda yabo igamije kuzana akarengane ku isi kazatuma antikristo aza kwimigwa niyo mpamvu rero batwinjirira no bagashaka no kugira imitekerereze yacu n'imikorere yacu n'imyumvire yacu igashingira kuri bo niyo bokamana bagashaka kugira ngo rigende nkuko bashaka none ubuzima social life uko tubaho bashobye rigende nkuko bagira bate nkuko bashaka ushatse kuvuga atari ko ibyo bintu ntabwo bijyanye n'umurongo ati bakaguhimbira ibi cyo umuntu ashaka kuburenganzira nabo vuze ba bashora kuvuga unabushaka kugira ngo umuryango ugende nkuko Imana yabigennye bakavuga ngo rubangamiye abana cyangwa subangamiye abagore cyangwa subangamiye imbwa ntabwo buri cyo bakurega yes nta n'umugabo bafunze bamugirira nabi gusa bavuga ngo abangamiye uburenganzira bw'abana be ahinde abana yabyaye urumva none bagahinduka bakacha kwereka yuko nabantu byara ushobora we kubabangamira kurutabo ko bagira bate uko bakora ese nubwo naba mbabangamiye bo icyo bazaba bakorera kirutagiye cyose babyaye ora niki ntakibaho ndemera yuko duhara ababyeyi ibigo ryibiragaragara ariko cyari umuntu abaga ikigo ryahabagaho umuryango kaba rureba ibintu ukareba uko wamufasha ukareba uko wajya n'icyo wamara ariko umuntu uyebereye hariya kuko yashizeho umuryango umukorera ushinzwe kuvuganira abantu ariko kandi udashinzwe kubakiza akaba ari akaza akaba ari guha amategeko biriya bintu bibera mu isi yaba abantu twafata kubanye kubyumva kimwe ariko birababaje ko ni ikiguzi gikomeye cyane abantu bazabyumva kimwe cyo ni icyakabi yaba noneho bamenyaga ngo isi irarangiye ibyo bayitekerezamo ibyo bibwira ibyo bakora mu iki ntacyo bishobora kuba byabafasha iyo mpamvu navugaga ku byerekeye urubyiruko rwacu rugenda rwinjira mu bintu mpuzamahanga biriya bintu ngo bishingiye kuri starism ni ukuvuga cyangwa ibyo kwita celebrity bishingiye ku byamamare biriya bintu ndabyanga ibyamamare baramamazwa n'iki ngo ni ukubyina none watega amatwi n'ibyo babyina ugasanga ntacyo zifashije twabonaga abantu nk'ababyumvuhore n'urugero hambere gatoya cyangwa uriya musaza witwaga wajya kuririmba indirimbo za Kinyarwanda abantu bajyaga bakunda hano mu Rwanda yazize jenoside Rugamba Cyprien ukumva bene izo ndirimbo ko umuntu yazumvaga ari kuva ziramwigishije ntabwo yabaye celebrity ntabwo yishimbiye ukundi ngo abantu bamurebe ariko ibyo aririmbaga byari ibintu byiza ni urugero ese pastor ubwo nta bantu baririmba ibintu byiza oya gihe cyo ushaka kuvuga ntabwo wari wanyumva neza bari abantu iyo baririmba zirandirimbo zabo icyambere ubwazo nta message ziba zifite ntacyo ibimaze none ugasanga barangariwe n'abantu none ugasanga wa muntu uririmba afite imyitwarire ngiye kugwa nk'ingero ejo nabonye umuntu kuri televiziyo ako ntabwo ari ejo ahubwo nirijwe nabonye umuntu kuri televiziyo yahambiriye n'umugabo igitsina gabo
ariko wajya kurekura nta bwanwa agira noneho afite umusera uhambire bya bindi by'abagore aha ngaha yashize impeta mu matwi mu murebo kareba su umugore su umugabo se ariko bakabura ngo ni cyamamare noneho ibyo avuga uko yitwara ugasanga niwe abantu barangariye cyane cyane abana bacu bato bicaye imbere ya televiziyo sets yewe ubwo mugaya ndamugaya ku muco nabyirukiyeho ndamugaya kuko nzi ko ibintu bimeze ariko ba bandi bakiri bato bo baramwadima ya leta baravuga tubiguri niwe rurumuduro yacu noneho gusa ugasanga abana bose bazakura bameze kuriya bose babyiganira ahantu hamwe ngo babe abacuranzi ari nayo mpamvu benshi usanga bafite imyitwarire n'imyigendeshereze ugasanga umuntu arakurikiza ba bantu ukagenda bakora utuntu tudusinye mbere nk'utu tuntu tumeze dutyo noneho wamwitegereza wa muntu uyu muntu azaba umuntu w'umugabo koko azaba umuntu wo guhangana n'ibihe dufite noneho ba bantu uko bagenda bamukurikiza kuko we arakore ni agakoresho ka ya system muri za rebe iyo bavuga usanga bigira batya bakora utuntu tudusinye ngo aragira cyo akagira buriya cyane utuntu tukora cyangwa agira ati buriya bakora ibintu bya iluminati bamwe babikora batabizi abandi babikora babizi kuko barahabwa kuri ya system iriya system ikabaha kumenyekana no kwaguka no kubona amafaranga noneho ubu ntiyabona amafaranga muri bya bindi abantu bakagira bite abantu abamukurikira bakamwifuza kandi bose ntabwo bazamera nkawe ahubwo muri ya nzira yo gushaka kuba nkawe benshi bazangirika banywa urumogi banywa ibiyobyabwenge baba basinzi bangirike ubuzima bwabo bupfuye kuko icyo bashaka kuba cyo ntabwo mu by'ukuri kizagira icyo kibamarira ibyo rero ndabibona nibyo baba bashaka yuko ibyo bintu bateza imbere usanga za televiziyo zikaba ugasanga zashyizeho nka porogaramu imara amasaha atatu bavuga ibyo bintu kuko nibyo birimo amafaranga urumva abantu barimo barashaka amafaranga ariko at the expense of the future of the nation igihugu kirimo kirapfa abantu barasubira inyuma abantu baratakaza ubwenge baratakaza kumenya abakabaye urubyiruko rwakabaye rukora rusimbura abasaza rukurikiza umuco wa base na basekuru kuba intwari no kuba abagabo uko abantu babigira ugasanga biravugwa mu magambo ariko mu bikorwa harakorwa ibindi icyo baha cyane umwanya muremure ni bya bindi byica abantu so ugasa ukibaza ariko bano bantu ibyo bavuga baravuga mu nyungu zijyanye na n'icyo bashaka nyacyo yes so rero wajya kwitegereza ugasanga ibintu biragana ahantu habi yewe ariko si mbivuga ngo bizahinduka yewe mbwira abantu gusa iyi nzira imwe y'uko gusa ari ugukurikira umukiza Yesu Kristo noneho wajya gusanga ibyo nashaka kukubwira ugasanga abana aho kugira ngo ibintu by'ubwenge aribyo bikurikizwa abantu bibazaho ibintu bigana wa mugani barakura bameze batyo binjira mu kintu kimeze gityo abana baranywa amatabi baranywa inzoga usanga abantu basobanutse umwana ukomoka mu muryango wakabaye umuntu wakabaye agira urugo agashingirwaho n'umuryango yabaye imbeshu ibintu bipfuye cyane ese pastor hari ikibazo ngize isisiteme hari igihe kizajya rikarangira cyangwa izarangira yesu agarutse nagira ngo dusobanure urakoze kumbaza ikibazo ubundi dukurikije ubuhanuzi nyabwo isisiteme izakurwaho na Yesu Kristo niyo mpamvu ntavuga ngo hari icyo twakora kugira ngo tuyihindure ntacyo twakora kugira ngo bano batware icumi bateguriye gukora na satani bakorana n'inyamaswa aribwo butware bwe muri uwo gushyiraho ubwami bwa Antikristo bibiri avuga ngo bagiye bazamara isaha imwe bategekana n'inyamaswa ubungubu barimo barakora bayitegurira ariko bazamara isaha imwe bategekana yo ku mugaragaro ku ngoma z'abo bami imana izakuraho ubu bwami buriho yimuke ubwami butazarangira icyo yewe umurimo wanjye ni ubuhe ni ukugira ngo ariwo murimo wawe n'uwundi wese muzima ufatanya natwe ni ukugira ngo tumenye uko kuri tuburire abantu bacu tugaye ibyo bizira tufatanyirize hamwe kwamagana ibyo bintu kandi twereka abantu akaga isi yerekeyemo kugira ngo abantu bahunge kandi bahungiremo aho tubereka ni muri Kristo Yesu kugira ngo barokore ubugingo kuko bibiri avuga ngo ubwo bwami nibukurwaho hari ubwami buzajyaho n'ubwo ubwami buzaba bugizwe nande hari abantu bagomba kuzababamo kandi abantu bagomba kuzababamo ni bande ni jye nawe
n'abantu bambaye umubiri n'abantu bafite bazabana na Yesu Kristo n'abantu bambaye umubiri bazahindurwa bashya kandi icyo nicyo Yesu yaduhaye mugende muhindura abantu bose kuba bigishwa ndangiriza aha saburira abantu yuko inzira y'abantu ari ukwitegura kuza kwa Kristo tumenye ibintu biriho bibera mu isi tumenye ibintu abantu bajyamo ugasanga abantu ba kuri za televiziyo ngo barahimbaza Imana muri kwa guhimbaza Imana ugasanga mu by'ukuri barari ni Satani baririmbira barapromotinga ibintu bya Satani byo kwiyerekana gusa ariko mu by'ukuri atari ubutumwa bwiza bubwirizwa none ugasanga n'ibyo bigenda bisimbura indirimbo z'umwuka zaririmbaga zigisha zirimo ubutumwa bwiza bufukora ku mitima y'abantu ugasanga ibintu bishitura abantu bakajya mu kubyina kandi bakagira ngo byo nokuramye no guhimbaza ibyo bibona kuri za televiziyo ugasanga ni ibintu bipfuye usanga nibyo abantu bateza imbere ni ubundi buryo bwa Satani kugira ngo none abantu batwishize mu kintu kitwa kuramya no guhimbaza ndetse nivuga butumwa ariko ridafite impact ku bugingo bw'umuntu ahubwo none bijyanye na gahunda y'imyidagaduro icyo bita the entertainment industry usanga ibyo ntacyo bifasha abantu mu gushakira abantu cyangwa mu guteguriza abantu bazajya muri buriya bwami buzasimbura ubwami bw'inyamaswa buriho uyu munsi ribande bazabo babo ntabwo ari abantu barimo bakina bajenjeka babeshya abantu bakidagadura ngo barahimbaza uko bavuze Yesu bavuze Imana barebye hejuru kugira ngo bibonere gusa amanota ku isi ntabwo ibyo bintu ntabwo bizabafasha ntabwo ari uburyo bwo gushyiraho ubwami bw'Imana ubwami bw'Imana ni ukuba muri Kristo nawe akaba muri wowe ukiri muri iyi si kandi ukamenya n'ibimo bikorerwa ku isi ukanabigaya ukanabihunga ukamenya ngo nakaga twinjizwamo so Imana yo mu ijuru waho umugisha murakoze Pastor tugera ku musozo nagiraga ngo muze kudufasha gutanga inama ku mpande ebyiri ku mukristo n'umuntu utarakira agakiza mbese babona ibi bihe umuntu ubona ibi bihe uko bimeze ubona intambara zibera mu isi ubona ayo mayobera ya Satani ese yakora iki ese umukristo yakora iki ese umuntu utarakira agakiza we yakora iki nagiraga ngo mutugire inama kuri izo mpande ebyiri ubundi twahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha iyo niyo slogan nkuru abantu kwihana no kubabarirwa ibyaha bagahindukira umukiza bakaba ibyaremwe bishya ibyo byaremwe bishya bifite ubwenge bihishurirwa no kureba ibiriho abantu bakamenya ngo turi ku rugamba amadini akava mu kintu cy'umunyenga agahinduka itorero ry'Imana rishimwa nayo none icyo nicyo kintu niyo nama nagira abakimeze batyo kwihana ngo barirwe ibyaha niba bibiri ivuze ngo hari ubwami bwayo ubwami bw'Imana bugiye kumanuka ku ngoma z'abo bami ibuye ridashyirwaho intoki z'umuntu rizaza rigakubita bya birenge bigizwe n'amano icumi n'ibirenge bibiri bigizwe n'ibumba n'ibyuma bikaba intandaro yo kugishushanyo kigizwe n'ubutware bwose uhere kuri Nebukadnezar ukageza none hakimi ku bundi bwami mu kimbo cyabo ubwo bwami uzabubamo icyo nicyo gihe nshaka kubwira abantu ubwo bwami nibwo nkwifuriza kuzabamo ese uzababa muri umunyenga no kwishakira kumenyekana gusa n'abantu ugasanga abantu twavuze ibyamamare by'isi biririmba za ndirimbo zidafite umumaro zo kurangaza urubyiruko noneho nawe urashaka muraririmbira nanone murashaka kuba ibyamamare ariko mwifashishije izina ngo ry'Imana ngo na Yesu ibintu bidasobanutse mubyina mwihotagura ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ibyo bintu birafasha guhindura umuntu kuko cyari mu gishya cyangwa gusa birogeza izina ryanyu no kuzana abantu benshi nabo kwinjira muri icyo muri uwo murongo wundi nanuganisha mu kumwirimbukiro icyo nicyo gihe navuga nk'abantu inama yo gutekereza neza kuko n'ubutumwa bwarahindutse haje ubutumwa bwa prosperity gospel butwara abantu benshi abantu bibonamo nk'inzira yo gukira inzira yo gusa neza inzira yo kwambara neza inzira yo kugaragara mu bantu abantu bakaba bimeze kwibonekeza
sinzi naba ari kirundi ndo bavuga ngo nokwibonekeza bese kwigaragaza nawe ukagira platform yo kugira ngo menyekane ube runaka bubona bwo n'umwanya wo kugira ngo gutunge ariko ndabaza uwo murongo urahindurira abantu kuba bigishwa ba Yesu Kristo urahindura se ubugingo bwabo no ntabwo ushobora guhindura abantu utari wahindura sanga umuntu yisize yikoze wese yambaye ibintu by'amashenete bijejeta abantu bakarangarira uko yambaye nuko umubwiza nibyo yerekana indirectly uburyo ashaka ariko abantu bakibwira yuko ibyo byo bizakiza ubugingo bw'umuntu I don't believe in that. Ngo sanga yose umuntu arashaka kugukomeye uko yambaye ibitenge aragira ati arabeshyara akavuga ibintu agakubitaho ngaho abantu bakamwadima yaringa kwasa gusa nuko avuga ariko se amagambo avuga ko ijambo ry'Imana ravuga ngo ni inkota inkota yamujyabire inkota yamujyabire se ijambo Yeremiya yabwiwe yaravuze ngo ese ijambo Imana yaramubwibwira Yeremiya ngo ese ijambo ryanjye si inkota kandi sinyunde menagura that's the word of God yose niwo murimo waryo ntabwo ari umurimo wo kubwira abantu no kubaryosha n'abantu baza kukubyina bakasanga abantu byo bitamega cyakeza abantu baragira batya barishima ahanuri we basezeranyijwe yuko ngo babohotse ninde se babuhura ibi ni ibintu bibi cyane gusa gye ndagira ngo abantu bakangukire gusubira kuri Kristo ku igihe kirimo kidadusiga ingero mbahaye zigira ziba mu bihugu byinshi ntaho zitazagera nta ibi bintu agenda bigenda biduhindura hari igihe kizaba ngombwa umuntu adafite n'uburyo bwo kuba yatekereza no gufata umwanya wo gutekereza ubwo bituroshye ariko kuba uri muri Kristo Yesu ni byiza hariho n'ikindi n'indi gahunda barimo badutegurira iyo nzayivuga ubuta so ubu ngubu nagira ngo abantu tuba tugarukiye kuri kino kintu kibazo warumbajije nuko abantu bahungira kuri Kristo Yesu abantu bakihana by'ukuri abantu bakifuza kuzajya muri buriya bwami ubwo bwami uburimo butekereza ngo yiboneza nkuko Yesu aboneye yes imana umuci murakoze pastor imana ibaho umugisha kubw'inama zanyu nziza ntahandi hantu umuntu yakuhisha uretse muri Yesu Kristo kuko arimo turuhukira muri Yesu arimo hari amahoro yuzuye naho ahandi hose nta mahoro abayo murakoze imani wa umugisha reka mudusengere musengerana n'abantu twabanye bakurikirana ikiganiro n'umuntu wese uzafata umwanya we agakurikira iki kiganiro imani za umugisha murakoze mbere ko senga reka hari abantu benshi bashobora gushaka kumenya bashobora no kwifuza kumbaza bashobora kumpamagara kuri 0788 56 76 76 iyo ni telefone yanjye ndanwa ikaba no kuri WhatsApp abari kuri WhatsApp benshi maze kugira nk'abantu banyandikiye bagera barenga nko ku 150 sirashobora kubasubiza kuko uko nsubiza noneho nako abababaza biyongera ubwinshi bityo rero bikansaba kugenda buhoro buhoro nabo warabaje ikibazo cyawe ntukagucika intege bazakugeraho kuko ntabwo mpera ruguru ahubwo mpera iruhande ya murakoze rero Imana ibaho umugisha ntugacika intege ariko umuntu ushobora no kuntelefona bifashishije telefone hari n'abashobora kumpamagara kuri WhatsApp nabyo byakoroha ubonye ndagutindiye ariyo mpamagara ubundi ikibazo twa twakiganira hariya tukakirangiza amazina yanjye nk'uko babwire nitwa Pastor Peter Musisi yende mubwiriza butumwa bwiza bw'ubwami nkaba kandi nkongeraho no kwigisha icyo twita cyangwa guhishura gushyira ahagaragara ubwiruvajuru ari bwo buhanuzi bwa Bibiliya yende bwo nkunda ni bwo buhanuzi nyabwo ahubwo nkasaba Imana umwuka wo kubuhishura no kubushyira ahagaragara nk'uko buri cyo nicyo cyifuzo cyanjye kuko ni bwo buhanuzi bwonyine nyabwo siyeje nyine ariko nakabaye nifuza n'abandi bose kugira batyo kugira ngo tumenye iki Imana yaduhereye ubuntu kandi cyatugirira umumaro so murakoze rero Imana ibahe umugisha reka dusenge Uhoraho Mana yacu turakwiyeretse tugushimiye aya masaha tumaze aha ngaha tuganira twiringiye dushidikanya ko ikiganiro bo kizaho kizagera hari cyo kizakora ku mitima y'abantu bana natwe uduhe umugisha ubane n'abateze amatwi n'abazakurikira kino kiganiro ngo bahishurirwe bakanguke bamenye ukuri kujyanye n'ubushake bwawe tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen murakoze amahoro y'Imana abane namwe
azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi nawe nshuti yanjye aza kwa Vicky Kambale.